reka njye mu myaka 20 nindangiza amamagare umwami James yinjire ubundi dukomeze ho gatoya mu bibazo byanjye nk'umunani mfite nindangiza mbivimuzi ubundi dusoze tujya muri weekend yacu tumeze neza tuzi n'impamvu y'imyaka 20 mu muziki wa King James ikaze muri Versus my brother welcome home. Thank you. Ibintu birimo amahoro kabisa. Sawa. Fresh karibu sana. Thank you. Mukubita ikawa ariko ikawa ntanga nta sukari kuko nasanze sukari ngo hari ubuntu yica ngo amajwi. Nsigaye inkontororamo gake gake. Meze neza. Biragenda. Nice. Ndagira ngo ntangire kuri iki kibazo cyoroshye ho gatoya. Nsobanurira tu imyaka 20 ya King James, imyaka 20 ya Ruhumuriza. Imyaka 20 kuri njyewe navuga ngo yibyishimo ariko bishobora kuba bitandukanye na James ni imyaka 20 washifasha umwanzuro ukavuga ati reka nyizihize n'abakunzi banjye n'inshuti zanjye n'abamfashije n'abambaye inyuma n'abakunzi bihangano byanjye ni imyaka 20 wasobanura gute kuri King James? Imyaka 20 rero nayisobanura mu buryo navuga ko yagenze neza nagize ibihe byiza no gukora indirimbo nziza abantu bakunze nagiriye umugisha wo gukora indirimbo abantu bakazikunda nagiriye umugisha wo kugira abantu mu by'ukuri banyeretse urukundo ari nabo banteye imbaraga zo gukomeza gukora mpozaho n'imyaka nanungutsemo yaba ibijyanye n'ubuzima busanzwe yaba ibijyanye n'abantu cyane sanavuga ngo rero n'imyaka kugeza ubu ngiye kwishimira ko ibyo natekerezaga ko nzageraho muri iyo myaka kugeza ubu navuga ko rwose bimeze neza. Urakoze cyane. Ni director Vava wenda araza kumfasha mu mafoto mfite wenda ariko amafoto y'igitaramo ho gatoya kubera ko harimo n'ayandi. Ni imyaka 20 ni igitaramo cyo kwizihiza imyaka 20 ariko mu minsi 2 nekereza ko nibwo bwa mbere bigiye kuba ku muhanzi nyarwanda gukora igitaramo ku wa gatandatu ku cyumweru. Amatike yarashize igitaramo cya mbere na igitaramo cya kabiri nekereza ko ari hagati. Nurukundo rumeze gute abanyarwanda bakweretse wowe ubagomba iki babanyarwanda bari gukora sold out kuri uyu munsi kuri buri tike zose uri gushyira hanze? Bangeretse urukundo rwinshi nkuko nari ntangiye n'ubundi mbivuga ari nabyo binsunika buri gihe gukomeza gukora kandi mu by'ukuri birumvikana ko icyo mbagomba ari kinini mbagomba ibitaramo bibiri byiza kandi bigomba kuba hari uburyo twe twarateguye n'ubundi uburyo tuzabikora ariko noneho hamaze kujyaho umunsi wa kabiri hiyongereyemo n'ubundi izindi mbaraga navuga ngo rero niteguye kubaha icyo nshoboye cyose umuntu ashobora gutanga kandi nabo ndabizi bazaza babizi neza ko tugiye gucelebratinga bazaza biteguye ko tugiye kubyina tugiye kuririmbana twishima navuga ngo rero ngiye kubwanye nzatanga 100% biragaragara ko nabo bari gutanga 100% nibaza ko n'abazagaruka mu cya kabiri urumva rero nditeguye gutanga igishoboka cyose. Urakoze cyane. Director Vavara nakoze no kutwereka ni post y'imyaka 20 ya King James muri BK Arena ariko noneho reka nsubira imyaka 20 nyuma hari abavutse nyuma y'uko utangiye hari n'abari baharutangira umuziki n'urugendo rwari rumeze gute n'urugendo watangiriye hehe n'urugendo watangiye gute kugira ngo na wa muntu uri kureba iyi post uri kureba iyo foto wa undi waguze itike ashobora kuba yaratangiranye nawe muri ya myaka 20 umaze umuririmbira akishima ariko ashobora no kuba yaragukunze hagati atazi uburyo watangiye n'urugendo watangiye gute James? Ubundi n'ubwo ngo urugendo narutangiye muri 2006 icyo gihe nari mfite imyaka 16 nigaga muri deuxième secondaire niga muri internat ariko nkaza muri vacances nkabona gukora indirimbo navuga ngo n'urugendo natangiye ndi muto mu by'ukuri pe ariko numva mfite intumbero numva mfite ikintu kinkurura cyane ko nari maze ubwo ngira ngo natangiye kwandika indirimbo ya mbere mfite nka 12 ans nibwo nanditse indirimbo yanjye ya mbere ko mwandika indirimbo ya ukagibaza abantu ariko murumva hari indi bisa cyane urumva bimeze bite birakunda ko nari natangiye nandikiza indirimbo za nkandifata nka Westlife ngakuramo amagambo yabo nkandikamo ibyanjye ariko noneho a 12 ans nibwo nanditse indirimbo noneho yanjye none nkajya mbaza abantu nkaririmbira nk'umuntu nkamubwira ati urumva bisa cyangwa urumva hari aho yizi akambwira ati ndumva ari nshyashya navuga ko rero n'urugendo rwanjye naho narutangiriye nangira nandika indirimbo yanjye ya mbere mu 2006 ubwo nari mfite 12 ans bitangira no muri mitaye uwo mwaka nagiye no muri studio nsubira ku ishuri rero mfite indirimbo yanjye noneho nyumvisha inshuti abantu twiganaga bamwe bakanga no kubyemera navuga ko urugendo naho rwahise rutangirira nkora indi myaka nk'itatu nkomeza ngerageza zigaca kuri radio ariko abantu ntibazimenye cyangwa zikamenywa n'igice gito cy'abantu bakunda ina gukurikira ibiganiro
kugeza rero 2009 nibwo none nahise nkora Intinyi ariyo yaje none hitiba nini abantu bose barayimenya nkomeza ubwo nazanaratomboye n'izindi zose bita bitangira kugenda bizamuka gutyo. Urakoze cyane. Umuntu asubiye inyuma cyangwa se agasubira ndetse wenda navuga ngo ni muri icyo gihe utangira n'abandi bahanzi bari bahari ntago byari byoroshye ariko ndavuga ngo ni urukundo rw'abanyarwanda ni ugushyiramo imbaraga mu byo ukora guhora ufite inyota yo gukora. Utekereza ko ari byo byatumye tubona King James dufite uyu munsi kumva ko ngomba guhiganwa ngomba gushyiramo imbaraga ngomba kubaha ndetse no kwishimira urukundo abanyarwanda bama ngakomeza kubaha ibyo ngomba kubaha ubona ari cyo cyakugize King James uyu munsi dufite muri RBA King James dufite muri BK Arena mu bitaramo bibiri bikurikirana? Yego guhozaho no gukomeza wumva ko abantu bagukunze ntubifate for granted kumva ko ugomba gukomeza kubaha ibyo bintu ariko nanone bakunze kuruta uko ari igihe umuntu akora ibintu kuko yenda navuga ko bigezweho cyangwa ako kanya ako hari n'ibintu abantu baba bagukundira cyangwa bakunda navuga ko namye numva cyane inama z'abafana banjye nkaguma nzigenderaho niba bakunda indirimbo zituje ni indirimbo zitagomba kubura nubwo nkora n'izibyinitse ariko hari indirimbo zitagomba kubura nakomeje nyine kugenda ngendana nabo navuga ko biri mu bintu nabyo byamfashije kugeza uyu munsi. Muri iyi myaka 20 ndi kuvuga umuntu wakurikiye umuziki umuntu z'umuziki cyangwa se umuntu dukurikiye wakurikiye urugendo rw'abahanzi batandukanye ntago yakwibagirwa PGGSS cyangwa se Guma Guma Superstar kubera ko hari abahanzi bagaragaraga bagafatiraho bagakomeza kariyeri yabo ikagenda neza cyane. Navuga ko ndimwe mu bahanzi begukanye icyo gihembo cya Guma Guma Superstar. N'urugendo rwari rumeze gute rwagusigiye experience imeze gute rwagusigiye abakunzi bameze gute hari uyu munsi umuntu dukurikiye wenda muri ya myaka kwishimira muri ya myaka 20 ariko utaragize amahirwe yo kubona wenda Primus Guma Guma Superstar ariko uyu munsi rumwe mu bahanzi bayegukanye yari ishusho imeze gute rwari urugendo rumeze gute nibihe bihutibagirwa muri iri rushanwa? Rwari urugendo rwiza cyane rwiza kandi kuri twese yaba kuri nge ku giti cyanjye ariko na music industry yose muri rusange kuko navuga ko ari bwo none twese tubona ko ni ibintu bishobora kukubeshaho ni ushobora gutsindira amafaranga nicyo gihe nibwo bwa mbere hari haje amafaranga mu muziki angana gutyo byabaye rero ikintu gikomeye navuga ko byabaye impinduka ikomeye mu buryo twese twatekerezaga mu muziki yaba kuri twe yaba ku bafana bacu yaba ku babyeyi muri rusange ko n'ababyeyi bose babona ko ari ikintu ushobora gushyira mu mwana akabona n'uburyo yabaho byase bihindura ikintu kinini cyane. Nezeza ko Primus Guma Guma Superstar iri mu kintu nakwita nk'inkingi ya mwamba mu buryo bwo guhindura umuziki mu buryo bujyanye n'amikoro ko hahise hazamo n'ikintu cyo kutwizera kumva ko n'ibindi bigo ntabwo ari umuhanzi uririmbira ubuntu yego n'uburyo n'ibindi bigo noneho byakumva ko bigomba kuguha amafaranga kugira ngo bafashe kwamamaza cyangwa bafashe ibindi kuba wasaba umuntu amafaranga ugiye nko mu gitaramo akumva ko ibyo bintu bishoboka kuko bari bamaze kubona ko birakwiye birashoboka so navuga ngo rero byabaye inzira nziza yo kugira ngo noneho duhite twagura ibikorwa byacu nk'abahanzi ari no mpamvu dushima cyane Primus uburyo yakomeje kubikora kandi n'uyu munsi bikabikomeje guteza imbere umuziki ni inkingi ya mwamba mu muziki. Urakoze cyane. Umuziki urawukoze urakunze umuntu aragutse urakura nkuko abana umwana akura mu rugo akajya no mu bindi cyangwa akava mu rugo akajya ahandi ariko ntiyibagirwe aho yavuye ni nkuko nawe utakwibagirwa umuziki ariko ntago twakwirengagiza ko winjiye no muri business ukumva ko The King James ngomba gukora n'ibindi bintu nshobora gucuruza nk'abarwiyemeza mirimo wenda mu bindi bintu ariko bidakuyeho ko umuziki uhari. Ni icyizere wagikuye cyo kumva ko ndi King James ariko ushobora no kujya mu bucuruzi kandi nibikureho ko ndi King James ushobora kuririmbira abakunzi banjye bidakuyeho ko bashobora no kugana business zanjye? Icyizere nagikuye ku ayo abantu bagukunda burya bashobora no kugusapotinga no mu bindi so rero kuba abantu bari banyeretse ko bankunze banshyigikiye mu muziki numvuga ko nkoze n'ibindi bashobora kunshyigikira kandi koko barabikoze n'uyu munsi baracyakomeje nshima cyane abakunzi b'umuziki wanjye so rero nicyo cyane imbaraga zo kumva ko n'ibindi nabikora ngakora uwo muziki ariko ngakora n'ibindi kugira ngo mu gihe ntari gukora umuziki mbe mfite n'ibindi ndi gukora no gutera imbere ku buzima busanzwe ko nabyo tuba tubikeneye ntago umuntu aguma mu muziki gusa. Ubihuza gute ko n'ubundi abafana batabuze indirimbo kandi na business zigenda ndetse n'iterambere ry'igihugu of course rikakomeza rikagenda ukaba ari wa munyarwanda ushobora kubufata umusanzu we muri runaka gutya akubaka igihugu kandi na kariyeri ikagenda ubihuza gute kugira ngo King James mbe mufite muri music ariko na King James mbe mufite muri barwiyemeza mirimo wo mu gihugu dufite uyu munsi?
Ntekereza ko ibintu ni abantu simbikora njyenyine n'ubundi mfite abo dukorana ugera kwizera abantu ukagira no gukorana n'abantu ariko nabyita so mfite abo tuba dukorana muri ibyo byose nkora cyane ko iyo uzwi hari n'ibyo utakwigiramo ngo byorohe ariko iyo ufite abantu mukorana nyine birakunda kugira abantu nyine ukabizera ukabashishikariza ukumva ko hari abantu ugomba guha inshingano kandi koko bakazikora ukabikurikirana of course birumvikana ariko so nuko mbihuza ngerageza kugira ngo hatagira ikibangamira ikindi kandi nkuko nabivuze mfata umwanya wuko iyo ngiye gukora kimwe ngiye umwanya umutwe wanjye focus yanjye ibyo nkiza imbere ni iriya minsi ibiri ya concert ntago ndi muri business ntago ndi mu bikigo bamwe nizeye n'ubundi nibo bari kubikurikira ngewe na focusinze cyane kuri ibi bitaramo kugira ngo nzatanga ikintu cyiza kandi si ibitaramo gusa kuko no muri minsi hari indirimbo zigomba gusohoka so urumva igihe uruhande ruri n'ubundi mu muziki cyane so nuko ngenda bihuza kandi byose bigakorana urakoze cyane ntago ndibuze kuri team ntago ndibuze ku bantu bagufasha kuko barahari urabimbwiye Imana ishimye ko bahari ariko icyo nshimye nuko mind yawe imyumvire yawe iri muri music by'umwihariko iri kuri ino minsi ibiri tariki ya mbere z'ukwa munani na tariki ebyiri z'ukwa munani aho ufite kwishimira imyaka 20 umaze mu muziki ariko Imana idutije ubuzima nkuko yadutije ubuzima tukaba tugeze muri ibi bikorwa turimo udutekereza kuri King James mu myaka 20 iri imbere Imana nidufasha aha ndavuga mu muziki just imyaka 20 iri imbere mu muziki ntago ndishuwa neza ukuntu bizaba bimeze ariko dufite bakuru bacu ba Masamba turabibona ko n'ubundi baba bagihari at least bitabikwereka ko birashoboka ko nawe icyo gihe wazakigeza kandi koko ugikora ukereka ukisusurutsa abantu ugiha abantu indirimbo nziza so navuga ngo ubwo dufite urugero rwiza nanjye sinakwikuramo birashoboka ko iyo myaka ishobora kuzahageza nkiri mu muziki ariko njye ubwanjye ntibeshye ubwanjye ngo nibeshye nzi neza ko hari byinshi nzaba narashyizemo imbaraga ku buryo bishobora kuba biruta umuziki urakoze cyane none reka tugaruke kuri concert ku myaka 20 ya King James ni imyaka 20 ntekereza ko hari byinshi wakoze ni imyaka 20 ntekereza ko hari uruhare watanze mu muziki wawe ibyo ndabivugira ko barabikweretse abanyarwanda sold out ya ticketing mu minsi 3 bivuze iki kuri King James bisobanuye iki ku muziki wacu n'agaciro umuziki nyarwanda ufite uyu munsi mu bawukora ndabanza gushima cyane muri rusange abantu baguze n'amatike n'abari kugura ubu ngubu ngira ngo mbwire n'abantu nyaboneka bagure ko nabonye nayo ari marihuta cyane tazagaruka abantu bakabahuza amatike bagure kugira ngo tubishyire ku murongo hakiri kare icyo navuga nabonyemo ni urukundo rw'abantu kandi iyo abantu bagukunze nta kintu gishobora kugusubiza inyuma ikindi nabonyemo nuko ari ibintu akenshi abantu bakunda kuvuga basubiramo maybe iyo bari kutubwira ngo ariko ngo umuziki mwakoze umuziki umeze uku cyo muri gukora umuziki umeze uku nibaza ko ni isomo ryiza abahanzi dukwiye gukuramo kuko abantu nibo batugize iyo bakubwiye ngo wenda wiririmba kuri ibi bintu bakabikubwira inshuro nyinshi buriya ugomba kuzibucira hari igihe batari ni byiza kumva inama nziza kumva inama kuko nibo bantu bacu nibo batugize nibo batugize abo turibo rero iyo ukomeje gukora ibintu bifuza ugakomeza kubaha umuziki bifuza ukagenda ku ndangagaciro z'abazacu n'abanyarwanda nibaza ko uko byagenda kose ntugira ibibazo n'abantu bya hato na hato uko byagenda kose hari igihe imbere byishyura neza so navuga ngo rero nakuyemo ikintu kinini kandi nishimira ko ari concert n'umwana muto ashobora kuzazamo umuntu mukuru akazamo twese twazaba turi muri arena ducelebratinga numva ari ishema ry'ikintu nagezeho biravuna cyane iyo umu artiste mu bwitange bwinshi no gusacrifice ibintu byinshi ariko birashoboka nicyo cya mbere so navuga ngo rero kugeza ubu ndi umuntu uri thankful nice ni igitaramo giteguye gute impamvu ngo ni igitaramo giteguye gute no kubera ko ntibisanzwe ko dukora igitaramo cy'umuhanzi umwe mu Rwanda iminsi 2 yikurikiranya ni igitaramo kuri wowe giteguye gute ku buryo n'umuntu wumva ko nzaza muri day 2 cyangwa nzaza muri day 1 hari n'ushobora kuza hombe nkuko wabivuze azakuramo icyo azabona King James w'imyaka 20 mu muziki umeze gute ikintu navuga cya mbere nuko ni ibyishimo pe
ku bwanjye ndishimye deja njye niyo mbitekereje mushiti wanjye ari kumwe ati urasinzira ahubwo nsinzira amasaha make ko uguma ubitekereza ukuntu bizaba bimeze ukuntu abantu bazabicaye abantu bazaba muri kuririmbana nagiriwe umugisha wo kugira indirimbo abantu bazi mu mutwe ku buryo nzaba ndi kuririmbana nabo ariyo mpamvu nanjye mbyita ni celebration haraza bari abafana banjye bankunze kuva kera bankunze vuba bose abakuru abato ingeri zose kumva rero nzaba ndi kuririmbana nabo nsanzwe mfite urukundo mbakunda muri rusange ko bampushinga ako no kuzaba bahari turi kumwe turi kuririmba mbizi neza ko n'abantu banjye baje kureba njyewe baje kureba indirimbo zanjye ntago nzi uburyo urwo rukundo narusobanura cyangwa ibyo byishimo nzaba mfite ntago nzi uburyo nabisobanura ariko mbyiyumvamo ko tuzaba twishimye hari uburyo Naomi yigeze kuvuga ngo tuzabe twambaye tuzareba ukuntu twaba twambaye ibintu bisa namubwiye azahitemo nabona bikwiye azatubwira ibara twese tuzambara so bizaba message to Miss Naomi genda none imyenda tugomba kuza tumeze ibara kabisa tuzabe tumeze kimwe turirimbana sinzi impamvu numva ari ibintu bizaba bidasanzwe ku bwanjye namaze kwitegura ko bizaba bidasanzwe nizeye ko n'abazaza biteguye ko bizaba bidasanzwe ni imyaka 20 ushimira gute itangazamakuru ni imyaka 20 King James na media ibitangazamakuru bitandukanye mwabanye gute nubwo uzawuje kuririmbira abakunzi kwishimira imyaka 20 mumaranye bakunze ibihangano byawe barabigaragaje mu kugura amatike ariko nanone itangazamakuru rifite uruhare mu gufasha cyangwa mu gushyigikira ibikorwa bya King James ni imyaka 20 yo gushimira itangazamakuru gute King itangazamakuru rero kurishimira byo noneho ni nabirebire kuko urumva ibintu byose abantu bagiye bamenya babimenye kubera itangazamakuru mu by'ukuri kandi twe tunaza noneho nta n'ahandi twari dufite twakura uburyo bwo kwamamaza ubu ngubu byibuze hari izi social media umuntu ashobora kujya agashyira ibintu by'abantu bakabimenya twe rero ryari itangazamakuru nta tangazamakuru ntacyo twari kugera interview indirimbo guhamagara ati nyaboneka muyikine tabarira so rero urumva ko indirimbo zanjye mu by'ukuri zose kandi kugezana n'ubu nibo n'ubundi bacisha indirimbo zacu cyangwa bazamamaza kugira ngo abantu bazimenye so itangazamakuru rero mu byumvikana rifite uruhare runini cyane muri iyo myaka 20 kugezana n'ubu n'ibindi bihe bizaza so ibyo birumvikana ko nta tangazamakuru ntacyo tuba twaragezeho so ndashima cyane itangazamakuru byose muri rusange kandi nkuko ari ubivuze ko nabanye naryo nta hantu nigeze ngonganira nabo bageraho bakanyumva ko akundi kwanjye ngira gutya nkabana hari hagati mu nyihanganire nanjye ntabwo ari nje bakanyumva bakanyihanganira so ndabashima cyane ko batabifata nabi nanjye ntibibari nge ariko tubanye neza kugeza ubu nta kibazo mfitanye n'itangazamakuru ryose so mbere yuko nza ku bibazo by'amafoto abiri mfite turi buze gusorezaho iki kibazo ndashaka kukikubaza kugira ngo umuntu aze kumva uburyo ugisubiza King James ntago akunda social media ntago akunda imbuga nkoranyambaga kubera ko turabibona of course ntago ariko uyu munsi at least uyu munsi ari kugerageza kurijyaho ariko imbuga nkoranyambaga social media ubana nazo gute cyangwa ubibona gute tu iyo wicaye muri kwa gutekereza ibintu ukarebera ibintu byawe ubona ari ahantu hameze gute n'isi imeze gute n'isi dukeneye mu buhe buryo n'isi dukwiye kwitondera mu buhe buryo uko nyibona mbona ari isi dukeneye kubera ko niho ibintu bigana ntago ibintu byaba hari ahantu bigana ngo uvuge ngo so ugomba kuba nawe uhari nkuko wari ubivuze nko muri iyi minsi dufite social media turi gukoresha ama platforms turi gukoresha atandukanye ngira ngo na za YouTube hari indirimbo nyinshi zitari ziriho hari team iri kugenda izisubiza indirimbo zose za Spotify hari abantu benshi bagiye babura indirimbo uburyo bazumva naho hari team iri kugenda ibisubiza ibyo byose nagerageje gushyiramo imbaraga kubaka team ishobora kubikora ko ngiye rwose byarananiye ariko ni navuga ko turazikeneye dukeneye imbuga nkoranyambaga ahubwo dukeneye no kumenya nyine uburyo bwo kuzikoresha kuko nanone hari igihe kubera ibyo tubonaho hari igihe bitwoshya cyangwa bidushyira mu bindi bikaba byadutera ibibazo niyo mpamvu bikenewe ko kwisuzuma akajyaho kwisuzuma cyane cyane ku bantu bazikoresha cyane hakabaho kwisuzuma ariko ku ruhande rwanjye ndanazitinya ngiye mbona zitinyitse ariko ni ahantu heza ho kwerekana ibikorwa byawe
ariko ukibuka akantu kuko uri umuntu ufite ubumuntu ukagira ubumuntu. Nabyo mbona hari abantu basigaye bazikoresha mu buryo bumeze nko guhangana no gukomeretsa abandi, gusesereza. Ni ibintu rero byo kwirinda cyane. Njye ndumva ari uko mbyumva ariko zirakenewe. Nice. Mfite abantu babiri mu myaka 20 ntekereza ko hari icyo bakoze kuri King James, hari uburyo mwabanye ndetse hari n'umusanzu batanze, ariko kuri gahunda z'Imana ntago tukiri kumwe. Uwa mbere director Vavana nshyiriyemo ifoto, urambwira icyo mutekerezaho no gucelebrating imyaka 20 bivuze iki kuri King James ndetse n'uyu muvandimwe Junior Multi System? Yeah. Mani muri uko ridashira. Junior Multi System uriya ni nawe wa icyo gihe nibuka ko yararwaye, ariko niwe nagerageje kugira ngo bari kuntu umuntu aba ari wenyine akigunga, ariko niwe warangije album yanjye ya nyuma. Najya kumureba tukajya muri studio, twirwa muri studio tuzi mixinga, tuzi masteringa, tukaseka, tukaganira. So mani muri uko ridashira, ariko yankoreye indirimbo nyinshi cyane buriya. Ndamushima cyane nubwo atagihariye, ko ndamushima cyane. Nibaza ko imyaka 20 of course hari indirimbo twari yadukoreye yankoreye nzaririmba. Ikintu mwibukiraho turi muri studio cyane nuko hari indirimbo nigeze gukora yitwa Mbabarira, umva narigeze no kubivuga. Iyo ndirimbo turi kuyikora ntangira kuyirecordinga ko yacuranze ibintu ngi nyuma ho turi recordingira mu kirahuri, ntangira kuririmba nyine kuriya byaje niko byahise bizana ndashaka unyuze, ariko mbiririmba birimo emotion nyinshi. No mfunguye amaso, ko nari mu mfunguye amaso ndebye inyuma mbona Junior ari kurira. Nabaza Junior bigenze gute, tindimbira babaje nsanga nyine yagize emotion ari kurira. Ni icyo kintu muri kumwibukiraho muri studio. Imana muri uko dashira. Alright. Next nawe mwarabanye mwarakoranye, still nawe nagakitugirimo mamwita Kabaka Jay Polly. Jay Polly nawe Imana muri uko ridashira. Jay Polly twabanye muri za Guma Guma. Twakoranye n'indirimbo yitwa Cyahiye. Nibaza ko ningira amahirwe iri mu ndirimbo n'ubundi dushobora kuzakora mu buryo bwo kumuha icyubahiro. So Imana muri uko ridashira nawe yari umuhanzi ufatiye runini umuziki muri hip hop, no mu buryo bwo ko kiragiye hari urukundo rukomeye cyane rw'abartiste. Nari mu bantu nawe bari bakunzwe cyane kandi bazamuye amarangamutima y'abantu no kwemera umuziki wacu, ko nabyo byabanje gufata igihe kugira ngo abantu bemere umuziki wacu. Ari mu bantu rero nabo bashyizeho itafari kugira ngo umuziki wacu abantu bawumve, bawemere, bumve ko ari umuziki abantu bashobora kumva. Nice. Ticket umunsi wa kabiri bimeze bite? Ubwo ngubwo ngemba ndi no kugenda nsohoka buriya. Ticket rero n'abantu bagure bagiye kuri ticket.rw. Aso wumva umeze gute mwana? Ticket iminsi ya mbere rarangiye. Tugeze kuri kangahe kwijana day tour? Ndibaza ko tugeze nko kuri 60 hagati ya 60 na 70. Sold out. Kugira ngo zishiremo. Ari nayo mpamvu hari ikintu ejo bambwiye nanjye ntari natekerejeho neza, cyuko ari abantu mu by'ukuri baba batashobora guhita bagura bakoresheje internet. Ariko twasanze n'ubundi gishoboka ari uko umuntu uzi ko ashaka tike ariko akababona atabasha guhita agura, birashoboka ko hari umuntu ufite smartphone akaba yagufasha akakugurira akaguha tike yawe kuri ntuza, birashoboka kuko nta day 3 hari. Kuko nta day 3 hari rwose ntayo twateguye. So hari abantu benshi yaba bari mu ntara bagiye bahamagara bati turazigora gute, kandi nifuza ko n'abantu bo mu ntara mu by'ukuri bazaza pe, ndabatumiye ntagire umuntu ucikana, bazamanuke baze turirimbane twishimane. Niba udafite uburyo bwo kugura uri ahantu yenda kureba umuntu ufite smartphone agufashe kugura, uzitabira igitaramo bizanshimisha cyane itike zitarashira. Abari hanze y'u Rwanda ujya utekereza ko bashobora kukibona live kuri platform zawe cyangwa se mu bundi buryo runaka, wenda na team bashobora gutegura abari hanze cyangwa se abatabashije wenda no kuza kubera ko ntago twese twajya muri iriya nyubako nini bari baze, ariko noneho bakagira uburyo bashobora kubonaho concert? Kugeza ubu nta bundi buryo buhari, uburyo buhari bwonyine no kuba turi muri arena kugira ngo niba bategura iminsi ubwo nyine no gutega indege bakaza. Kugeza ubu nta bundi buryo buhari keretse buje nyuma, ariko kugeza ubu nyine ni hariya. Nice. So ubwo ngubwo nari nkanyujijemo kugira ngo ari abantu bashobora kukubesha muri quartier ngo ari ibintu ngo bizaba ngo bakabinyuza hano.
wanjye ubwo ngubwo nge mba nguhaye amakuru yizewe. Thank you so much wakoze ko mu mwanya wawe, ariko sinzi niba hari ikindi wenda wabwira abanyarwanda muri rusange tugendeye ku myaka 20 umaze mu muziki ndetse n'umuziki aho umaze kugera byose twabivuzeho, aho umuziki ugeze turahabona. Ni iki washimira buri muntu wese kuri iki kiganiro, ni iki washimira buri muntu wese wahaye umwanya ndetse akanumva indirimbo za King James? Icyambere no gushima, ndashima cyane duhere na hano ndi RBA kiri no mu mujyi, ndibuka ukuntu naratombo yakundaga gucaho cyane ari mu bantu hatumye nyine ntangira no gukorera amafaranga. So thank you so much, baramfashije cyane cyane cyane. So no muri ibi bihe byose bakimfasha n'ubu naka kanya turi hano kugira ngo menyekanishe igikorwa kiri kuba. Shima cyane RBA, ndashima itangazamakuru muri rusange ryadufashije kuva twatangira kugeza uyu munsi. Ngashima cyane ubuyobozi bwacu bwadufashije kuba mu by'ukuri bari n'akazi dukora k'akazi ntabwo twasigaye inyuma mu kuba industry zose zaragiye zitera imbere n'umuziki nyine wajyanye nazo. Kugeza ubu tukaba twishimira ibihari, hari ibikorwa dukorwa, inzego z'umutekano zikaza kuturindira umutekano kandi nta kintu twishyura mu by'ukuri, ariko umutekano wacu bakawurinda. Ndashima cyane rero ubuyobozi bw'igihugu cyacu mu by'ukuri urangajwe imbere na His Excellence. So kindi nashima rero by'umwihariko n'abafana banjye bambaye hafi igihe cyose nakoze kugeza n'uyu munsi. Mbashimira ko n'uyu munsi bari kwerekana imbaraga zabo, ziraberekanye n'imbaraga zabo, wabona ni ibintu nanjye nahise mbona ko ari ibintu by'agaciro gakomeye kandi n'ubu baracyazerekana, nizeye ko bazakomeza bakanazerekana. So ndabishimiye cyane mbikuye ku mutima, uko bansengera niko mbasengera, ko bankunda niko mbakunda, kandi nizere kuri ya munsi tuzataramana tukaririmba iriya nyubako ikavuga iti tubonye ibindi bintu tutari twiteze. Twabitangiye ubu ngubu tugura amatike, ari kuri ya munsi ho tuzakora ibitangaza. Alright, so arakoze cyane. Wakoze King James, wakoze kuduha umwanya wawe. Ubu uhaye abanyarwanda muri rusange by'umwihariko kuri platform ya RBA. Natwe turagushima kandi turashima imikoranire tugirana umunsi ku wundi. Turifuza ko nyine n'uru rugendo tuzakomeza kubana kubera ko ni platform ni RBA, hari ibindi byinshi bagakizemo, ariko kubera agaciro baha umuhanzi ndetse n'abahanzi muri rusange, niyo mpamvu turi kumwe. I wish you all the best, concert izagende neza. Unyemerere nshime ntarasoza, nshime cyane Bank of Kigali abaterankunga bacu, nshime cyane Primus, nshime Intore, nibo bayishyizemo Intore Entertainment, BK ndetse na nshime na BK na BK Arena nyine, n'abandi bari hafi kuza nenda tuzabatangariza. So ndashima cyane. Alright, so arakoze cyane, bamwita King James hamwe n'ikipe ngari bari kumwe bari gutegura. Imana ishyiremo imigisha bizagende neza ndetse n'imyaka 20 umunyarwanda azishime. Ndashaka kubona couples hariya, ndashaka kubona abantu bari bamaze iminsi batameranye neza bumva utwo turirimbo ubundi bazagaruke batanga ubuhamya hariya tuzaba dufitemo n'ibintu yewe. Reka nkomeze, reka ngende